There is no goal in this river that I can bring myself to swim when I am drowning in this island, baby. Let me go easy on me, baby. I'm still a child. Ese wataye ubusugi ryari? Isugi nanone ni umubyeyi utari wapfusha umwana n'umwe. Ubwo rero sinzi icyo ndicyo. Uri isugi? Ndi isugi. Ni ihe nama wagira abana bakoresha ibiyobyabwenge? Ubwo rero bafite amafaranga yo kubyigurira, njye nawe ubwira ati fatiraho, umunsi uzaba wabihaze uzabireka. Urumva? Reka ngo tere story tukiraho ngaho yangana. Remember that's what I be. Oh baby, they tell me down. Did they even put up a fight? Did they even make a sound? I found they will let you eat, but I never really had it down. Standing there like hello, I got my age now. So like I've been awake, every route I had to break it. It's at least I'll take care. I'm never gonna search why. Everyone will like you now. I'm surrounded by your ray. Baby, I can see your halo. Pray you will fade away. Yeah. Na support na so byansabye nyine ibintu birebire cyane kugira ngo nyine ngere muri no studio. Azaza mwihere ubundi amukubite none se ibyo ariko njyewe uramenye njyewe ntabwo ariko mbyemera. Gusa nyine umwana w'umukobwa ushaka kujya muri music yiteguye gukora cyane ariko nyine byatari cyane kubera ko nyine misha muzika yo mu Rwanda irarenze tu. Urumva bashaka no kumwaka hatari mu gitsina. Mvuze ngo na ruswa y'igitsina wayitanga ariko ewana ubwo mubwira ukagira aho ugera ariko yanayitanga nese birarenze. None se kahasheriwe akamarana imyaka ingahe akayimuta yahuza. Hello guys, I hope ko mumeze neza nanjye meze neza nk'ibisanzwe. Ndarise tujye kubana muri kino kiganiro. Umutumirwa wanjye uno munsi noneho ni umunyamuziki. Stay tuned, nimugira ahantu mujya subscribe, like, share na comment. Love you. Nkuko mubizi rero mba bafitiye umutumirwa we munsi muramubona ni umukobwa mwiza cyane. Amakuru ni meza. Okay. Watwibwira abadukurikiye. Okay, murakoze nitwa Yvette. Warakeye Yvette. Yego. Ntuye hano i Nyamata. Inaho mvuka. Okay. No munsi muraza kubyihanganira ndwayemo akagripe. Ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza ariko ntabwo nabatenguha. Mba ngomba kuza mu kazi nkabaha ibiganiro n'ibisanzwe. Okay, Yvette rero musanze muri studio. Nubwo turi kumwe hano ariko musanze muri studio ahantu bakora imiziki batunganya umuziki. Nifuza ko tuganira rero akadusobanurira urugendo rwe nk'umwana w'umukobwa, urugendo rwe mu muziki uko abibona, yabitangiye ryari, ibintu nk'ibyo. Yvette, watubwira watangiye kwiyumvamo impano yo kuririmba ryari, kuki ubikoze ubu ngubu? Urakaze. Nakunze kuririmba like niga nko muri mu wa kabiri secondaire. Mu wa kabiri secondaire nibwo natangiye kumva ko ngomba gukora indirimbo nyine umva uko byagenda kose. So
ariko ntabwo byagenze neza kuko ubu ngubu nta ndirimbo n'imwe nari nakora ubu nibwo nagiye gutangira kuzikora so ntabwo ibintu biba bimeze neza. habaye iki kugira ngo nyine kano kanya niba waratangiye kwiyumvamo impano wiga mu kabiri segonderi ubu ngubu ukaba wararangije umaze n'igihe warasoje amashuri, kuki niyo mbogamizi yabayemo ituma kano kanya aribwo utekereje kujya muri studio? It's long story. It's long story ariko nyine it's not easy ku mukobwa nyine kugira ngo ajye studio nta support so byansabye nyine ibintu birebire cyane kugira ngo nyine ngere muri no studio. Bisaba kwitanga umwanya na pesa bro, na pesa. Ikindi kandi umuziki n'iki ni danje. Ni ukuvuga ngo ntabwo byari byoroshye kabisa, gusa uko biri I'm back nyine ngiye gutanga umuziki abanyarwanda batari bumva. Reka tukwitegure, ariko se ntabwo ubwo tubwiye muri make nyine ikintu cyabaye ikibazo cyakubujije gukora umuziki muri icyo gihe kindi kugira ngo wenda ubu ngubu kikaba cyavuyeho ukaba wabashije kubona opportunity nyine yo gukora music yawe? Urakoze kubw'icyo kibazo, ariko ndagira ngo usobanure ko kuri ubu ngubu nta kintu kiba cyoroshye bro, nta kintu na kimwe umuntu ashobora kugeraho atashoye cyangwa se atageze imbogamizi zigenda zimufata. So muri iyo myaka yose nahuye nta support ihagije nari mfite. Urumva nibwo nari mashije kwiga ndangije kwiga nta kazi mu rugo nawe atabyumva neza urabizi. Urumva kandi urabizi ko gukora indirimbo bisaba ibiceri. So ubwo rero namanjije nshaka akazi. Ubu rero I'm good, mwana meze neza, nshatse nanagutama. Tuvanura ntamo. Kano kanya ukora iki? Aka kanya ndikorera, ndi nkora makeup, ndi makeup artist hano i Nyamata. N'abantu bashaka no gukora utuntu tw'utu makeup n'iki, urumva bamamagara, uri kumva nimero uraza kuzinshishiriza munsi. Ndumva ari ibyo. Abantu mukeneye makeup n'umwana w'umukobwa mwamubonye ubu ngubu niwe ugiye kujya nkora. Si gahunda se kabisa. None se niki wabwira nk'umwana w'umukobwa? Urumva muri music industry dukunda kumva ko habamo ngo giti sinzi kugira ngo umukobwa agire tumumenye, hari ibyo aba yaranyuzemo, yasabwe ruswa y'igitsina se, amafaranga iki. Wowe ntabwo utewe ubwoba no kuzaca muri ibyo bintu? Ko hari ababiciyemo se. Uri tayari kubicamo? Ababiciyemo se bafite amaguru 3. Ubwo uravuze ngo na ruswa y'igitsina wayitanga, ariko ubwo mubwira ukagira aho ugera. Se birara biba birenze bro. Gusa nyine ariko icyo cyose kigira igiciro, kigira n'igitambo. Ntabwo mvuze ngo wenda ngo umuntu wese uzagira n'iki wenda ngo namutamo, ariko sinyika ko ngiye kuri njye byanyorohera gutanga igitsina kugira ngo mbashe kubona icyo nshaka. Mfite amaboko n'inote, urumva nubwo zitari nyinshi ariko zizagenda ziza zo gukora music. Izo kwifashisha muri aka kanya urazifite? Nihe nama wagira umwana w'umukobwa uri munsi yawe nk'abasikorere ufite impano yo kuririmba
kano kanya akaba ahangayikishijwe nyine no kuvuga ngo ruswa nyine bazanyaka ruswa kandi ntabwo naryamana n'umuntu kugira ngo ngire aho ngera, cyangwa ni wenda hari experience waba ubifiteho byaba byarakubayeho ukamusangiza nyine kugira ngo abashe gutinyuka. Sinzi niba hari namugira inama yo kuyitanga, ariko yanayitanga ndetse birarenze. None se kahasheriwe akamarana imyaka ingahe akayimuta yahuza? Nta n'ikintu amumarira. Ubwo uravuze ngo azaza mwihere ubundi amukubite. None se ibyo ariko njyewe uramenye njyewe ntabwo ariko mbyemera. Gusa nyine ubu umwana w'umukobwa ushaka kujya muri music yiteguye gukora cyane, ariko nyine byatari cyane kubera ko nyine music yo mu Rwanda irarenze tu. Urumva bashaka no kumwaka hatari mu gitsina. Kandi hantu ntazi, urumva iyo ruswa ikaba ahandi hantu, urumva ntabwo biba byoroshye mani, urumva nuko ariko nyine akore cyane noneho anakore n'ibintu nyine ubudasa, ni ikintu innovation n'iki azana ibintu bya danje muri muzika, atari nka bya bindi byo kuririmba ibintu bimwe. Aza afite impano atari bya bindi byo kujya kugura ngo sinzi, numva ari byo byamufasha. None se kuva watangira gukorana n'aba producers, guhura n'abahanzi bagenzi bawe, abanyamakuru se, ntabwo nyine urahura n'umuntu ukwaka kuri ruswa iyo ari yo yose? Ibaze hari umuntu ujya uvuga ngo hari umuntu wigeze kumbwira ngo nuca ku bayede, urumva uri umukobwa ngo ntibavuge uzamenye ko uri mubi, urumva it means ko muri uyu muziki azirongeza uri umukobwa nawe wabura kuri gusaba. Ubwo utazabigusaba uzajya wireba uvuge ngo ndi ikigabo nkawe, sibyo ko n'abagabo ngo ni iki. Ntabwo babura abo bantu, niyo sha umva n'abatafite icyo bakumarira bakubeshya tu barabikubwira, baba bashaka nyine kugwamo, ariko kubera ko uba ubizi urakatira. Kubera ko abahanzi se shaho ni insazi. Ntazi gute se? Hari ukuntu kera najyaga ntekereza ko abahanzi barenze, urumva mani nkajya mvuga nti uyu muhanzi ubundi nta nubwo abaho, ukajya ukumva umuhanzi ngo yakoze indirimbo miliyoni ngo zingane niba ari eshatu, mani ukavuga ati ibi ntabwo bibaho. None jyewe isitori yambaye irasekeje. Hari umuhanzi nakundaga bien nyine uva abantu twigaje bashobora kuba bamuzi. Yego crash imeze nabi. Urumva mani nigeze kujya mu mbari, urabona abantu ba bebe baba bari n'iki mu tubari baba bakora akazi, numva aravuze ati akusha mwana karagahanzi nakabwa ngo ubanze urubwa ngo ukiri baraburiza abahanzi. none numva harimo na crash wanda uvuga what noneho avuga ukuntu shamana yanjye, ndavuga ni ibintu ntabwo ari byo. Ndavuga ati ngomba kwirebera ukuri kwa nyako. Ni gute bavuga ngo ibyo bintu se bibaho? Wakora indirimbo ya miliyoni zingahe, 6 7, warangiza ngo ukabura yo kwishyura ngo amabiya, ngo ukabura nayo kwishyura ngo icyana na Eva. Ndavuga ngiye nzajya kwirebera aho hantu baba bari nirebere koko niba ari byo. Uri kumva? Ibaze nyine gukura uvuga ati uyu muhanzi mwana yanjye nzaba nkawe, utazi behind the story. Urumva ugakora uvuga ati Yesu wajya kumva ukumva ibyo bintu kuri we, none wajya no kwirebera ugasanga nibyo. Mwana nahise numva umuziki nahita njya kwikorera ku idepo y'ibirayi,
tuvuga so abantu nemera niba bameze gutya ubu uri gute umva ikintu nacyo kiri mu bintu nyine byasubije inyuma binshi intege byataye ndavuga ati ibaze nanjye nimba overdose nkawe nanjye ngatangira kuvuga ibintu nka biriya ngatangira gukora ibintu nka biriya shamana byari crazy nyine. Ubwo rero uwo mukobwa rwose uri hano hanze ni byinshi byo kwirinda, ni na byinshi byo gukora, ni na byinshi bibi azahura nabyo. Uracyatubwira story y'ukuntu wagiye kureba crush wawe? Ese wagiye kumureba aho yabaga ari kunywera cyangwa mu rugo? Ego ko mana yanjye byaranzinduye bro, byaranzinduye njye ntabwo nari kumva umuntu uri kuvuga umuhanzi nemera nabi none ngo birangiriraho. Nagiye mu kabari kamwe ntabwo ndi bukavuga izina. Yego. Aho numvishije bari kuvuga. Urumva? Aho numvishije bavuga ko ariho baba bari. Urumva? Man, ibaza nyine kuva hano ukagenda usanzwe umenyereye ibintu by'ibari ukavuga ati umva kama yambaye. Naragiye. Day 1 wapi? Umunsi wa kabiri. Icyamamare kiraza. Kandi ubwo ngubwo umunsi wa kabiri wabaga ukihicaye se cyangwa buri munsi wari usigaye utonda? Nayisigaye ntondayo. Kwinjira ngo ni icyo kunywa. Inote zarabuze ariko ukemera ukagura ikintu cyo kunywa. Urumva? Ndagenda ndirebera se nibyo. Ndareba shansanga ni ikibwa pe. Nimba bose ariko bose ari ibibwa sibizi ariko nasanze wabwiwe n'iki ko ari ikibwa? Mwarahuye muraganira nyine dushaka ukuntu ureba umuntu urumva ukareba ukuntu avuga ibintu akora ukahita uvuga ati ikintu ni ikibwa yewe umurebye gusa pe wandika nuko mama oya se nta kugira ngo mubwire ngo nanjye abana bari hano hanze bo yicara haravuga ati uriya muhanzi urumva nyine nawe anamenye ngo ibintu ndi kwiyumvamo byose bishobora kuba impfabusa ndamutse nacuzinze neza. Tubwiswe nyine ukuntu byagenze, mwarahuye bigenda gute, mwaganiriye gute, wabwiwe n'iki ko ari ikibwa? Oya hari ukuntu umuntu anywa kuko urumva ntabwo nari ngiye kumurebera mu rusengero cyangwa ngo tube duhuriye ngo mu cyumba cy'amasengesho. Ariko umuntu afata ibikoresho mpano ukabona wagira ngo nta buzima afite, ukabona za Peugeot, ukabona arimo aranywa nk'aho isi zarangirije. Urumva? Noneho ntabwo byari fresh pe, ibyo nabonye nasanze birenze n'ibyo nizeraga. Urumva? Ariko nyine sinzi nimba ariko bose bameze bro, nshobora kuba narahuye n'uriya ariwe nari mfite crush ngasanga nyine ni ikibwa, ariko wenda abandi bameze neza. Abahanzi ni abagabo uramenye ariko uzabura honje. Njye sinzi mpamvu ndi kwiyumvisha ko uwo muhanzi hari ikintu yagukoreye gituma ubona ko ari ikibwa, kuko unavuga wavuze ngo hari igihe nibyo biri mu bintu byaguciye intege. Ntabwo rero umuntu yapfa kuguca intege gutyo gusa. Uzi iki se impamvu ntekereza navuze kuriya njye nabonye ibintu byamukoresheje ariko yari overdose. Urumva? Yari yarafashe drugs. So hit nawe urayizi, fame urayizi. Fame ushobora gutuma nyine ufata ibikoresho utari usanzwe ukoresha ibintu byinshi nyine urumva witamo n'ibyana bya hato na hato bigatuma nyine ugotwa ibyo wakoraga. Rero ibyo nyine nanjye nibyo byanteye ubwoba ndavuga ati ubu uriya muniga ko nabonaga azi ubwenge n'iki akaba yarabaye kuriya mu gihe gitoya. Ubu nanjye ibintu ndi kwishoramo ubwo ngubwo ni gute? Cyane ko iyo ubaye umusitari ubuzima nyine wabagamo mbere buba butandukanye no gugiyemo. Sometimes hari igihe ushobora kugira ikibazo cya depression bitewe nyine n'ubwo buzima bushyashya ugiyemo, uca ku bantu ukumva iki amakomenti ushobora gusara.
comment ziriho noneho ubu ngubu zanakurwaza umutima ugahita upfa bakagushyingura. ubu ngubu nka hariya ukorera mu kazi kawe iyo sorry ndwaye inkorora pe iyo uri nko mu kazi mu buzima busanzwe nk'umuntu utangiye gukora indirimbo usigaye uca kuri social medias nyine ntabwo ubona abantu batagiye gufata nk'uko bagufataga mbere. Ese nta magambo akuvugwaho atari meza cyangwa famille yawe ngo bayatake nyine ubuzima bwo kujya kuba umustar uri kubona bimeze bite? Sha reka nkubwire abantu baravuga waba wabaye ikirara barakuvuga, waba utari ikirara wagiye gusenga barakuvuga. Noneho ubu ngubu ubwo noneho baba we umva comment zisigaye ziriho kuri ubu ngubu hagize n'umuntu uzitaho ewe cya barwara mu rugo warwara burugu iba mu mutwe Ivete noneho ushamva simbizi kubanza comment zikigeze kurwaza ikirwara cya danje kumwana yanjye we shana ubundi se n'insazi none se Ive ko bajya bavuga ko abanyamuziki bafata drugs nyinshi kandi nawe wabikomojeho unywa ibiyobyabwenge njyewe unywa inzoga njyewe sha inywa inzoga pe ndazinywa bye oya nta kibazo ariko akabyeri isari ikibazo kirimo iyo ubasha kugakontorora ubundi icyaha urumva icyaha nicyo zagukoresheje naho ubundi wakwinywera ukagenda ukaryama niyo drugs yonyine ufata. Yego hari iyindi suzi reka nayo hariyo uzi nayo nzi ariko habaho drugs nyinshi. Yego njya numva ngo hari abantu barisha bamwe bitera sinzi n'ibindi numvishe ngo niba ari mugo bakurira igiti n'iki. Yego bakurira igiti simbizi umva se nese ko mbona ukeye bro. Sha merci beaucoup ariko nzajya neza utangiye kunyitaho akantu k'akamera. Abantu bashaka gucya bakajya batambuka nyine abantu bose bakahita babarangarira ni ukuvuga ngo amaze ndebe muri kamera fresh ni ukuvuga ngo nuguhamagara kamera wanjye kuzuminga barebe ukuntu usa neza mu maso ni ukuvuga ngo nuguhamagara Ivete makeup akakwitaho akagutamo ibintu bya danje bro ukajya utambuka nyine bakakuvuga ati zero kutazabahenda nuguhamagara nimero 078 60 84 084 iroroshye ko basubirire 078 60 84 084 sha si byose nene se anibagiye kubaza uririmba hip hop uririmba R&B uririmba gospel uririmba harya hip hop bararirimba urarapa twe turarapa oya oya ndirimba sha ndirimba ndirimba R&B ndirimba gospel nkunda na gospel cyane ahoko nyine Shakira niyo twahuriyemo hariya ngiye gukora. Nese wadutayemo akantu nk'iriya ndirimbo nasanzwe uri gukoraho cyangwa se indi ndirimbo mfi kuba umuzigo wanjye gute hanze utarasohoka uri kugari gato abana basigaye bacanye ku maso sha babarira nta kibazo turirimba kandi karirimbo wumva ewana cyangwa niba ari n'akarapu nakudutema ariko igaragaze nk'umusitari umuhanzi kwivuga n'ibintu byoroshye. Fine ubu reka nkuririmbe indirimbo Hello ya Beyonce best song kabisa. Wow really ndayikunda koko. Remember that's what I be when baby they coming down. Did they even put up a fight? Did they even make a sound?
I found a way to eat, but I never really had a doubt. Standing there like a hello, I got my age now. So like I've been awake, every road I had to break it. It's at least I'll take care. I'm never gonna search why. Everyone will like it now. I'm surrounded by your ray. Baby, I can see your halo. Pray you will fade away. Yeah. Siwumva ubundi niwe wanjye kabisa. Ego shawe mwana ntunguye. Duteme ibyo bigoma. Ego Ndagufana umva amarange abantu ari ndirimbo munda ya ishi ku bantu bakunda ishi. Igusha ira ndirimbo bwe Giwanye imbuto z'amaganja ziraturagurika, twe nitujya turyama turacuragura fon. Izanyeho ubutani ngenda kubahuka sana ndiyumva ndi up kandi sinapfa kugaruka down. Iniga zirajya tukagavuna guribwa bara crop muri warubya ngamena guri. Mara muniga ndamwemera fon. Umva nizere ko Yvette mwamubonye ari na swaga. Impano arazifite, impano umva ni nyinshi, makeup artist. Yaba umuraperi yaba umuririmbyi man mumbabarire muzamukurikire muzamufane muzamube hafi n'utuntu like iriko bura turakenewe kuri TikTok nkoresha Jordan Link wajyaho ukamfollowinga ugatera likes and comment. Instagram yanjye nayo ni Jordan Link. Okay guys, nibisanzwe rero tugeze muri cya gihe cya True Times. Nizere ko muri tayari tugiye kumukubita ibibazo bitatu byihuse byiza. Mwabonye ko mu gusubiza ari update twagiye rero. Yvette hano rero tugira igice cya kabiri cy'ikiganiro tukaba tukita True Times. Bitari. Mubaza ibibazo bitatu byonyine ukabinsubiza. Nahembwa. Ndaguhema ndagutama ndakugura akabyere. Ikibazo cya mbere kirabaza kiti Yvette dusubije ibihe inyuma muri cya gihe wiga mu wa kabiri secondaire ufite umuhanzi wari waragiriye crush ese yagusaba kuryamana nawe wari kumuha? Mbere yuko menye stories yego wari kumuha? Yego. Okay, ikibazo cya kabiri kirabaza kiti ariko icyo kibazo mbere yuko kibaza uri single, uri married, ufite boyfriend muri? Yego. Nanjye ntabwo nzi icyo ndicyo. Subizi se nabyo nzi narabizi namubarije. Ngende single. Uri single and searching cyangwa no searching sigivaho searching. Okay, ubwo rero icyo kibazo ngiye kukikubaza neza cyane. Ese wataye ubusugi ryari? Ubusugi ni iki? Ubusugi ni iki? Okay, waryamanye n'umuhungu ryari? Kera nyiri umwana naranaga na brother wanjye. No, apana ntabwo navuze wararanye n'umuhungu. Kuryamana. Mbara we nkomeretse. Like watakaje ubusugi ryari? Ndabizi neza kuri ubusugi ntabwo nzi cyari cyo. Ubusugi ntabwo nzi cyari cyo. Okay, wowe n'umuhungu mwahavinze sex bwa mbere ryari? Umuhungu tutazi. So wakora sex uri single? Uri isugi? Yego. Nase kumenya isugi numenye gutakaza isugi ryari? Ibyo ni ibiki? Nkamubonye iki ngiki ari karatubeshye. Turagisimbuza ikindi kuko aratubeshye pe. Isugi ntabwo nzi cyari cyo ariko ubundi reka ngusobanurire isugi umbwire kare cyo. Isugi ni igisabo kitari cyakoreshwa. Kitari cyameneka.
isugi nanone ni umubyeyi utari wapfusha umwana n'umwe. Ubwo rero sinzi icyo ndicyo. Ibyo bintu se nibyo abantu noneho muzi ikinyarwanda muze mu ntabare ntabwo ibyo bintu n'ubwa mbere mbyumvishe. Uraza kubaza abakuru. Isugi ni umukobwa utarabonana n'umuhungu na rimwe. Ibyo nabyo ni isugi. Iryo rero niryo sugi. Ubwo rero ngewe ndi isugi. Iyo niyo sugi ndi kuvuga. Uri isugi. Ndi isugi. Abantu mujya ngo nasugi kiba mu Rwanda. Look at her. Ubwo nizere ko umusore ufite yerekwa yaritambutse babwiye ko ari singwa and searching. Pe? Ikibazo cya nyuma kirabaza kiti. Mana. Ibibazo by'imuri. Gutangiye kugira ubwoba. Oya nta kibazo ariko ngewe ndi tayari. Nkugize minisitiri uramutse ugize amahirwe yo kuba minisitiri w'urubyiruko kano kanya ni iyihe nama wagira abana bakoresha ibiyobyabwenge n'abari ku muhanda? N'abantu babiri, abana bakoresha ibiyobyabwenge n'abana bari ku muhanda, icyo wababwira? Abana bakoresha ibiyobyabwenge, urubyiruko ruri gukoresha urubyiruko. Umuntu ukoresha ibiyobyabwenge se buriya ntawe ufite amafaranga yo kubyigurira. Hanyuma ngewe wabaye afite amafaranga yo kubyigurira namubwira ati komeza. Kubera ko iyo uhaze ikintu urakireka amani. Iyo ubonye ikintu cyane urakireka. Ubwo rero niba afite amafaranga yo kubyigurira ngewe namubwira ati fatiraho, umunsi uzaba wabihaze uzabireka. Urumva? Reka ngo story tukiraho ngaho ihangane. Nta kibazo. Umunsi umwe nigeze kwiba inanasi hano ruguru, ahantu ku kigo nigagaho. Bro, baramfashe. Nari nibye akananasi kamwe sinigeze nanakarya. Icyo kintu cyambabaje. Uzi banyirukanye ku ishuri bakambwira ngo ngenza n'umubyeyi. Sha umubyeyi se buriya si umuntu ukuruta. N'uwo ari wese ukuruta unubaha unafata nk'umubyeyi. Umubyeyi wanjye rero yaragiye agura ikintu cyiswe inanasi. Bro, inanasi zazindi umufuka wose. Ni ukuvuga ngo gutonora inanasi byari iminota 2, kuyirya iminota 3, iminota 5 nabaga ntonoye inanasi nanayiriye. Nayitonora nabi yasigaramo bya biboro ngo mbe nyirya nyemare nibishake bintime. Inanasi naragenda zihaga mpaka na n'isa sinshobora kurya inanasi. So uwo muntu rero mu biyobyabwenge abashije kubyigurira. Nawumbwira ati we bimwe kabisa, ahubwo buriya na minisiteri ishatse yajya nayo bakabihaga then bakagivapinga bakamarika amaboko bakavuga ati tubabarire turababarire. Ntukirishe murabizi. Abana bo ku muhanda se, abana bo ku muhanda sinzi ko nabona inama mbagira. Kubera ko abana bo ku muhanda baba bari ku muhanda bitewe n'impamvu zitandukanye. Ni ukuvuga ngo hari umwana uba warigiye ku muhanda kubera ibibazo bya famiye, hari umwana uba wagiye ku muhanda kubera ko nyine ashaka kuba ku muhanda kuba ku muhanda. Ngewe nk'uwo nguwo uba waragiye ashaka kwibera street. Sha ubusugire ugira ngo sinzi nimba hari icyo nabona mbagira inama aho gusa icyo nabagira inama ni ukugana biriya bigo bibafasha ababyemera. Ariko kugira ngo uzabone umwana wivanye mu rugo iwabo akagenda akajya ku muhanda kugira ngo uzamubwire ngo najye mu kigo ngo ni iki ntabwo bishoboka. Kubera ko umupeta ajya ku muhanda, hari nk'uwo nigeze kubona ku muhanda iwabo nta kintu babuze ariko ari uko batamuha amafaranga kandi ni umwana. Kwibaza ayo mafaranga yashakira iki, ariko akirirwa street asaba ijana ku buryo ku mugoroba bajya kugera yageze nka 2005. Uwo mwana kumubwira ngo uva ku muhanda ntabwo byavamo, byagorana kumubwira ngo nasubire home nta biceri bamutamo. Reka
abashaka kwigira street asaba ayo mafaranga bayamuhe. Rero ngiye usha inama nagira abapeti bo ku muhanda ababishoboye bajya muri biriya bigo cyangwa se bagasubira bagashaka imiryango ibarera, kubera ko baba barahavuye bahavushijwe n'amakimbirane aba mu ingo. None ingo z'iminsi zo n'insazi ntabwo bamubwira ngo asubireyo, reka yagukatira. wakoze kubana nanjye, ariko mbere yuko dusoza waduha kandi karirimbo kamwe ko kudusezerera kamwe konyine. kamwe konyine pe, ntabwo tugoranye. Yego. Hari indirimbo nkunda ni fava yanjye yitwa Easy For Me ya Abdel. Ndayikunda ariko nabarago nyizi neza, ariko nyine muranyihangana. Wera nta muntu wakujajenga, we turirimbire tu. Okay. There is no gold in this river that I can bring myself to swim when I am drowning in this island. Baby, let me go easy on me, baby. I was still a child, didn't get a chance to feel around me. I had no time to choose, but I chose to you. So go easy on me. Oh, wow. Guys, nizeye ko mwamwumvishe, mwamubonye. Ni 5 kuri 5, mubwira amanota mwamuha njyewe kabisa. Kudo chapeau bro. Thank you. So guys, nizere ko mwabyishimiye ikiganiro cy'uyu munsi. Nukuri byari biryoshye. Ivete yadutayemo moto. Nizere ko mwabyumvishe ibisubizo, indirimbo, ibyo akora, akaza akora. Nizere ko mwazifashe abakobwa mushaka makeup, abageni. Nizere ko muzamuhamagara. Mwakoze cyane rero kubana nanjye. Nk'ibisanzwe nakagaruka, like, share na comment, ntimubyibagirwe. Ntugace kuri video udakanze kuri like. Niba warakoze sub, niba utarakora subscribe, please kora subscribe, urayikinge, unasharinge na comment. Mba nzikeneye kugira ngo umenye niba turi kumwe. Mwakoze cyane, amahoro y'Imana bane namwe.